kaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Ivete Umutesi Hagru na Rufonse Twahirwa. Indege Sukhoi 25 y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo FARDC yarashweho iri gucaracara mu kirere cy'u Rwanda hafi y'umujyi wa Goma hagana saa 11 z'umugoroba kuri wa kabiri, nibwo ku mbuga nkoranyambaga hasakajwe amashusho y'indege iri kwaka umuriro ku ibaba ry'iburyo. Hari andi mafoto yabonetse ayigaragaza yatobaguwe n'amasasu ku ruhande rumwe, nayise rero igwasa ubwo yakomeje ijya guparika ku kibuga cy'indege cya Goma iri kwaka umuriro, abakozi bacyo bari bahise bayizimya. Reka dukomereze kandi kuri inkuru ivuga ko umucamanza mu rukiko rwa Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yateshije agaciro ibirego by'uko u Rwanda rwashimuse Paul Rusesabagina wamenyekanye cyane kubera filime yiswe Hoteli Rwanda. Icyemezo cy'umucamanza cyatangajwe rero ku wa 23 Mutarama 2023, aho cyaje cyunga mu byakomeje kuvugwa na guverinoma y'u Rwanda ko rutigeze rushimuta Rusesabagina ubufungiye mu igororero mu Rwanda nyuma yo guhamwa n'ibyaha byo gutera inkunga umutwe w'iterabwoba wahitanye ubuzima abaturage mu Rwanda ukangiza n'imitungo myinshi hagati y'umwaka w'2018 na 2020. Ubu rero akaba arahawe igihano cyo gufungwa imyaka 25 nyuma y'uko Rusesabagina afashwe muri Kanama mwaka 2020 we n'umuryango we batanze ikirego muri Gashyantare 2022. Gusa ku wa mbere tariki 23 Mutarama 2023 umucamanza wo ku rwego rw'akarere muri Amerika witwa Richard Rewo yavuze ko icyo kirego uko cyatanzwe n'uburyo cyasobanuwemo bitamunyuze. Uhagarariye Rusesabagina mu mategeko ko Stephen Pere yavuze ko umukiriya we yatwawe n'inzego z'umutekano ku ngufu zikamushimuta zikamujyana mu Rwanda zikamukorera iyicarubozo nyuma ngo akanafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko ibyo nabyo umucamanza Rewo yavuze ko nta shingiro bifite. Reka dukomereze kuri inkuru ivuga ko bamwe mu baturage basanga leta ikwiye gushyiraho uburyo bwo gushakira abaturage imirimo mu mahanga mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'ubushomeri bwugarije abiganjemo urubyiruko. Basesengura iby'ubukungu bavuga ko ibi byashoboka ari uko abarangiza kwiga baba bafite ubumenyi bwihariye bukenewe ku isoko mpuzamahanga ry'umurimo. Daniel Hakizimana. Muri iki gihe Abanyarwanda batari bake by'umwihariko urubyiruko bahangayikishijwe n'ibura ry'akazi. Imibare y'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare y'umwaka 2021 yerekana ko 33% by'urubyiruko batagira icyo bakora. Bamwe mu baturage bagaragaza ko ngo igihe kigeze leta igashyiraho uburyo buhamye bwo gufasha abaturage bayo kubona akazi mu mahanga. Birumvikana ko nyine utajya kureba akazi gakorwaho cyane bafite ubushobozi bwo gukora cyane ngo uhite uvuga ngo ugiye kujyana abantu ngo bajye bakora, bumva ko ntibyashoboka. Ahubwo bisaba kugira ngo barebe neza bamenye ngo ahanaha ese imirimo ikorwa ariko ikorerwayo ariko idafite abantu benshi baba bayikora ku buryo umuntu ashobora kugira akabari cyakora ni nk'iyi. Noneho hakagenda umuntu avuga ngo njyewe nshoboye iki kandi iki ngiki nzi ko nzagira nkagikora. Urubyiruko rwinshi kubera icyo kibazo cy'ubushomeri usigaye usanga bajya mu bintu bidafite akamaro like nk'ibiyobyabwenge. Iyo gahunda yaba nziza kuko abantu benshi bakunda amahanga babene gihugu. Abarebera ibintu ahirengeye barimo n'abasesengura iby'ubukungu nabo basanga Abanyarwanda badakwiye guhanga amaso isoko ry'umurimo ry'imbere mu gihugu gusa ko ahubwo hakwiye gushakwa n'uburyo bajye bajya gukorera hanze y'igihugu. Icyakora ngo ibi byasaba ko igihugu gishyira imbaraga mu burezi hakigishwa ibikenewe ku isoko ry'umurimo mpuzamahanga. Strato Habyarimana impuguke mu bukungu arabisobanura. Leta ivuze iti twebwe turashaka yuko abantu bagira ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga, reka tubigishe amasomo yacu nibishoboka tuzane abantu bari ku rwego abigisha bari ku rwego mpuzamahanga nyine baze babahe ubwo bumenyi ngiro cyangwa se tubohereze bajye kwimenyereza ku masoko mpuzamahanga. Twabonye ejo bundi leta yagize uruhare cyane mu kohereza abana benshi mu kujya gukora imirimo itandukanye muri iki gikombe cya Qatar. Wenda imirimo izarangira bagaruke abandi wenda bazabona aya kazi gahoraho bagumeyo, ariko icyo gitekerezo bari bagize cyo kuvuga ngo reka twohereze abana bajye kugira imirimo bakora muri Qatar muri iki gihe cy'igikombe cy'isi byagombye kuba ari ibintu bihoraho. Nkeka ko n'abandi batunenga ko tudafite abakozi bazobereye cyangwa se bababaza akazi cyagiraho kikanavaho. Ubu ahantu henshi uretse ungana atanze ingero zo mu mahoteli hari domene nyinshi ari ingeri nyinshi z'imirimo rwose usanga abantu bakitunenga ko nta bantu bari mu Rwanda bashoboye gukora imirimo nk'iyo ngiyo.
Muri rusange mu Rwanda bagira kuri 21 n'ibice 5% by'abagejeje imyaka yo gukora bugarijwe n'ubushomeri. Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ntiyabonetse ngo igire ikivuga ku busabe bw'abaturage bwo kuba igihugu cyashyiraho uburyo bwo gufasha ababishaka bafitiye ubushobozi kubona akazi mu mahanga. Gusa mu bihe bitandukanye u Rwanda rwakunze kugaragaza ko ibikubiye mu masezerano y'isoko rusange rya Afrika nibitangira gushyirwa mu bikorwa azaba ari amahirwe akomeye ku rubyiruko rw'u Rwanda. Muri 2019 umuryango Pan-African Movement ishami ry'u Rwanda ryagaragaje ko urubyiruko rw'abanyarwanda rusabwa kwiga indimi n'ikoranabuhanga kugira ngo ruzabashe guhangana kuri iri soko rya mbere rinini ku isi rihuje ibihugu byinshi. Denyeri Hakizimana, Flash TV. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Kirebe mu murenge rw'Imiyaga barasaba leta kubakira isoko kuko bakora urugendo runini bagiye kurema irya rw'Imiyaga. Ubuyobozi bw'umurenge rw'Imiyaga buravuga ko buzi iby'ikibazo ndetse kugishushanya mbonera kiri isoko cyamaze gushyirwa agaragara ku buryo mu kwa kabiri imirimo yo kuryubaka izaba itangiye. Ntambara garirewe. Impamvu abaturage bashingiraho basaba ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare kubakira isoko ni urugendo rurerure rw'amasaha arenga 5 kuva aho batuye mu midugudu ya Gatebe na Karushuga bajya kurema isoko rya rw'Imiyaga mu karere ka Nyagatare. Baravuga ko umurengera w'amafaranga y'urugendo hari aho usanga aruta ibyo bagiye kugura, bakabona ko nta gikozwe ubuzima bwarushaho kubagora. Isoko ni ikibazo. Muri uyu mudugudu dufitemo abasaza, dufitemo abakecuru, itike yo kuva hano umuntu ajya rw'Imiyaga n'amafaranga menshi. Angahe? Kugenda no kugaruka ni 5,000. Ni inote ya 5. Wajya kureba nk'umukecuru nangwa umusaza ugasanga inote ya 5 ntiyayibona yo kugenda no kugaruka. Ugasanga rero nk'umusaza n'umukecuru kugira ngo bajyane muri rw'Imiyaga mu isoko birabagora cyane, ntago bajya bari mu isoko abasaza n'abakecuru. Nk'ubu tike iraduhenda ni 5,000 kuva hano ugera rw'Imiyaga no kuva hano ugera Nyagatare naho ni 5,000. Ugora ntiwaba wabonye uri umukene wagiye mu cyate ngo ube wabonye ibyo 10,000 ubitegemo moto ujye rw'Imiyaga cyangwa ujye Nyagatare. Nicyo kintu twari dufitiye icyifuzo ngo bazane isoko tujye tubona imyenda hafi natwe duse neza nk'abandi kandi tworohezwe mu ngendo. Ubwo rero ureba amafaranga kuyo kujya ku isoko waba ugiye no kureba nk'umwenda, nimba umwenda wenda ugura 10,000 watageze ku itike yo kujya kugura ari 6 ukibaza umwenda w'4 waba ugutwaye rw'Imiyaga. Ikintu nawe wenda byakenye n'ibyo kurya. Ureba kuvuga ngo kujya guhaha ibyo kurya n'ubundi amafaranga yarabuze ari makeya ugasanga ni ikibazo. Iterambere ry'abaturage mu bijyanye n'ubushabitsi rigaragazwa nk'irigenda bigura intege, dore ko abiganje ari abakora ubuhinzi n'ubworozi basaba kubakirwa isoko kugira ngo nabo batangire ubucuruzi. Ubwira umuntu kujya rw'Imiyaga ukabona ni ikibazo kujya mu isoko, ariho havamo n'ikibazo cyo kugenda dutendekanye kubera ikibazo cy'amatike. Isoko turarikeneye. Kuba ari ikibazo nuko gutendekana kuri moto kwena ngo amatike agabanyuke aribe makeya nabyo ni bimwe mu bituzanira ingaruka hano. Ariko nyizi ni icyifuzo, dukeneye isoko hano. Ubuyobozi bw'umurenge rw'Imiyaga buvuga ko bwamenye iby'iki kibazo ndetse ko igishushanyo mbonera cyo kubaka isoko cyamaze gushyirwa ahagaragara. Umunyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge Bwanabagabo Anthony avuga ko bitarenze ukwezi kwa kabiri imirimo yo kubaka isoko izaba itangiye. Ikibazo twarakimenye, tunashaka n'ibisubizo byabyo. Kugeza uyu munsi hari umufatanyabikorwa ugiye kutwubakira isoko, rizaba ari isoko rya kijyambere. Kugeza uyu munsi twari tugishaka ibyangombwa byo kugira ngo iryo soko ritangire kubakwa, ariko bitarenze ukwezi kwa kabiri imirimo yo kubaka irabitangiye. Ikibazo cyo kubona isoko ku baturage batuye mu bice bya Gatebe na Karushuga n'utundi duce byegeranye ahanini usanga giterwa nuko ari uduce dutuwe vuba ndetse n'umubare w'abimukira ukagenda urushaho kwiyongera. Amateka agaragaza ko utu duce twari ishyamba rya kimeza. Uko ibi byagiye bisimburana niko abaturage baturutse hirya no hino mu gihugu bagiye batura kugira ngo babone ubutaka bwo guhingaho no koreraho. Ntambara Garlewo, Flash TV. Mumaze kumenyera ko buri wa kabiri tubagezeho inkuru ivuga kuri politike mpuzamahanga. Uyu munsi mugenzi wacu Cyubahiro Gasabiraga duteguriye icyegeranyo kivuga ku mubano w'Ubufaransa n'ibihugu by'uburengerazuba bwa Afurika muri iki gihe udahagaze neza nyuma y'imyaka myinshi igihugu kibanye neza na Afurika y'uburengerazuba. Kugeza ubu ingabo z'Ubufaransa zavuye ku butaka bwa Mali none na Burkina Faso yatangaje ko izi ngabo zidagikenewe ku butaka bw'iki gihugu. Gasabiraga Gad.
ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bwa Afrika bimaze imyaka myinshi bikorana bya hafi n'igihugu cy'Ubufaransa, ndetse ahenshi muri ibyo bihugu usanga ururimi rw'Igifaransa arirwo rukoreshwa cyane kurusha izindi ndimi. Ibi byose ariko bishingiye ku kuba iki gihugu cyarakoronije byinshi mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika. Ibi bihugu akenshi usanga politiki y'Abafaransa ari iganje mu miyoborere yabyo, birushaho kugaragaza iki gice cy'Afurika nk'Ubufaransa bwimukiye muri Afurika. Ikindi kibihamya nuko ifaranga rikoreshwa muri ibi bihugu rizwi nka franc CFA, banyiri capa iherereye i Paris mu Bufaransa. Uyu mubano w'imyaka myinshi kuva umwaka ushize watangiye kuzama gatotsi. Muri 2013 ubwo igihugu cya Mali cyari cyugarijwe n'ibitero bya Islamic State na Al-Qaeda, Ubufaransa bwafashe ya mbere mu kugaragaza ko bwifuriza ituze iki gihugu, buhita bwohereza ingabo zibarirwa mu 5,000 kujya guhangana n'izo nyeshyamba. Ibi abanyamari babifashe nko gucungurwa, bakwira imihanda bishimiriza ingabo. Ntibyateye kabiri izi nyeshyamba zikomeza kwica abantu umusubirizo ingabo z'Ubufaransa zirebera. Icyo gihe bamwe mu bayobozi b'iki gihugu n'abavuga rikijyana muri Afrika batangije inkundura yo kwirukanisha ingabo z'Ubufaransa ku butaka bwa Mali, maze ku itariki ya 15 kwezi kwa 8 2022 abasirikare banyuma b'Ubufaransa bava mu kigo cya gisirikare cyabo cyo mu mujyi wa Gao muri Mali boherezwa handi mu bihugu bya Sahel. Ibi kandi ni nako byagenze ku wa mbere tariki 26 Mutarama 2023 ubwo Burkina Faso yasohoraga itangazo ryirukana ingabo z'Abafaransa ku butaka bw'iki gihugu nyuma yo kudatanga umusaruro mu guhashya ishyamba bishingiye ku masezerano Ubufaransa bwagiranye na Burkina Faso muri 2018. Nabajije umusesenguzi mu bya politiki Dr. Ismail Mukanan icyaba cyihishe inyuma y'umwuka mubi uri gututumba hagati y'Ubufaransa n'ibihugu by'Uburengerazuba bwa Afurika. Asobanura agira ati ibihugu bivuga icyongereza cyane, ndavuga mu bihugu bya Afurika, nibyo biteye imbere mu bukungu. Ukabona rero ibyo bitabuza ko n'ibihugu byabikoronijwe n'Abafaransa cyangwa bivuga ururimi rw'Igifaransa bishobora guhinduka nabyo bigashaka uburyo byakwiyunga n'ibihugu bivuga icyongereza. Ku bijyanye n'iby'impande zombi bishobora kuzahomba cyangwa kungukira mu gutandukana, Dr. Buchanan asanga ari intambwe ikomeye ku bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika, ariko ngo Ubufaransa nibwo bushobora kuzahomba cyane. Ikindi Ubufaransa bwakuraga ibintu byinshi muri biriya bihugu, amabuye y'agaciro, muri tourisme, mu bukerarugendo. Ikindi kandi kwa kundi tuvuga ngo Ubufaransa ni igihugu cy'igihangange muri biriya bihugu, kandi nabyo nibyo byatumaga kijya hejuru, nibyo bishobora guhindura isura. Aho ushobora kubona ko neza noneza Ubufaransa no politike yabitangiye kugwa hasi. Ni nayo mpamvu ubona Perezida Macron n'abafatanije badahwemba, badasinzira kugeza igihe bumva ko bakwisubiza Afurika. Icyakora ariko nanone kwiyomora ku Bufaransa ngo ntibizorohera ibi bihugu, kuko bumaze imyaka myinshi bufite uruhare mu mitegekere y'ibi bihugu, nubwo ubukungu n'umutekano aribyo bishyizwe imbere n'ibihugu by'Uburengerazuba bwa Afurika. Buchanan asanga bizagorana hatabaye kwishyira hamwe kwa Afurika. Ariko nabwo haracyari ikibazo gikomeye kwigobotora Abafaransa, ariko bigakunana kubana n'Abanyafurika bagenzi bawe, nabyo ni ikindi kibazo mu gihe Afurika itarashyira hamwe. Numva ko ibyo byose kubigeraho hari bizaba bikiri inzozi. Kugeza ubu ingabo z'Ubufaransa zisaga 15,000 nizo zisigaye mu bihugu bya Niger, Chad na Mauritania nyuma yo kwirukanwa muri Mali na Burkina Faso. Ni kenshi Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yagiye yumvikana ashinja Uburusiya, Turikiya n'Ubushinwa kuba inyuma y'izi mvururu, ariko ibihugu byo bikavuga ko byaje mu burengerazuba bwa Afurika kubw'impamvu z'ubucuruzi gusa. Abakurikirana ibibera muri iki gice cya Afurika y'Iburengerazuba bavuga ko ibi bihugu bikwiye kwitondera ingamba bifatira Ubufaransa, kuko ubwo leta zizananirwa kumenyera abaturage iby'Ubufaransa bwabamenyeraga bishobora kuzateza imvururu zikomeye muri ibi bihugu byo mu gice cy'Iburengerazuba bwa Afurika. Cyubahiro Gasabira, Gad, Flash TV. Abagenda n'abakorera mu karere ka Bugesera burasaba ko hakongerwa hashyirwa imyanda ibora n'itabora, ndetse hakubakwa n'ubwiherero rusange mu rwego rwo kugira isuku. Karere ka Bugesera kaganira n'itangazamakuru rya Flash kavuze ko kazi icyo kibazo, ko bagomba kongera ingengo y'imari no gushaka abaterankunga bigakemuka vuba. R. Gilbert Dunia. Yunyuze hirya no hino ku muhanda mpuzamahanga Kicukiro Nemba, ndetse no mu duce dutandukanye duhuriramo abantu benshi mu mirenge igize akarere ka Bugesera, usanga kubona abaturage bajugunya imyanda ibora n'itabora hadahari. Akaba ariho abaturage bakorera mu karere ka Bugesera biganjemo bo mu mujyi wa Nyamata no muri centre zitandukanye bahuriza ku kibazo cyo kutagira aho bajugunya imyanda, bakaba basaba inzego bireba kubafasha. Urabona ku mihanda hari ibintu bagenda bashyiraho bijyamo imyanda, bibaye biriho byaba ari byiza. Ikindi cya kabiri bakora amasuku bakabongeramo bakaba benshi. Ubona aho wamena wata agacupa k'amazi umaze kuyanywa ni ikibazo, kuko twagiye turya n'umwembe tuburaho tujugunya ibishishwa byawo tugomba kuwushyira mu modoka twajemo. So rero numva ni ikibazo kuba umuntu atamara kuba yabona niba ari uwo mwembe abone kubera abikemo iyo myanda,
niba yatangwa amazi ngabona agacupa abona hakajugunya ko kongera mu puberi ku mihanda itagombeye ngo ni sosiyete runaka yishyizeho ikagenda ishyira mu puberi ku muhanda byaba bihagije cyo bisaba ubuyobozi nuko bakongera puberi zikaba nyinshi hanyuma umuntu n'ushobora kugira icyari akabona hakijugunya bisaba ubuyobozi nuko bakongera puberi ifasha abantu umwanda mbese uba mukeya ukaba mukeya nko ku gihe cy'imvura abantu bose banyura n'iki byose biba byunganira mbese umujyi uko ugomba kuba ufite isuku igihe cyose uretse kandi kutagira aho bajugunya imyanda haragaragara ko hari ahakwiye kuba ubwiherero rusange ariko budahari ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera buravuga ko babonye ko ari uruhare rwabo nk'akarere ko bagomba kongera ingengo y'imari bwana Richard Mutabazi aganira na radio na televiziyo Flash urwego rw'isuku n'isukura nanone navuga ngo ni ubukangurambaga cyangwa se n'urugamba abantu barimo twanatangije wa gatanu w'isuku igitondo cy'isuku aho mu dusantre kenshi abantu bahuriye dufata isaha imwe kuva saa moya kugera saa mbiri yo kugira ngo buri wese yikebuke turebe niba abantu bacururiza ku maduka twongere tuharebe uko abantu bagenda bikosora ariko tugenda tubona isuku ari nako uwo muco ugenda ucengera mu bantu niko mubivuze rero murabona ko dufite n'umuhanda mpuzamahanga Kicukiro Nemba natwe twabonye ko hari uruhare rwacu nk'akarere tugomba kongeramo no mu ngengo y'imari no mu gushaka abafatanya ibikorwa kugira ngo bikemuke icya mbere ni ugushyiraho ubwiherero rusange buhagije ku buryo umuntu uva ku kiraro tugenda tuvuga tuti kano gace umuntu wakenera ubwiherero ntabwo byamusaba ibirometero icumi atarabubona Minisiteri y'ibidukikije ntihwema kwibutsa abanyarwanda kuvangura imyanda ihora n'itabora nka zimwe mu ngamba zo kubungabunga ibidukikije Gilbert Dunia Flash TV mu mihanda yo mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburengerazuba bamwe mu batuye mu kagari ka Gasuma mu murenge wa Butare mu karere ka Rusizi barasaba imodoka rusange kuko bategesha amafaranga hafi ya 30 bagiye mu mujyi wa Rusizi ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi buvuga ko mu kwezi gutaha bugiye kugirana ibiganiro n'imwe mu masosiyete itwara abantu n'ibintu ku buryo abaturage bakorerwa n'ubuhahirane nk'uko byakozwe n'ahandi Sitio Ndori ikomeza Kagari ka Bisumo mu murenge wa Butare ahakora ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi kandi hakaba hakikijwe n'ishyamba rya Nyungwe usanga kugira ngo hakorwe ubuhahirane n'indi mirenge bigoranye cyane kubera nta modoka rusange ihari bigasaba gutega moto kandi ngo birahenze cyane ku buryo utishoboye atayigondera aha niho abaturage bo muri aka gace bahera basaba ubuyobozi ko bwabakorera ubuvugizi bakabasha kubona imodoka rusange biragorana rwose kujya mu gihe Rusizi ntabwo byoroshye ndwa hano kuva kugiva hano kugera ka Membe transport ni ndende cyane twara amafaranga arenga 10 nka ugereranyeze neza kuko nge nkunda kujyayo ibihumbi nka 17 dukeneye imodoka itwara abagenzi n'umuntu dufite ikimodoka itwara ibintu n'abantu ntawe dufite n'umuhanda mwiza ntawe dufite ka ntawe twigeze kuva na mbere hose ntawe mwaba twigeze twibura no musirumu icyo tuyo cyambere duhomba nk'ubu ngubu nk'abacuzi bahangaho ushobora kumara amafaranga ukwezi kose turabona aho urangurira bitewe ko nta modoka dufite ukwezi ukarangira amafaranga afite ku mufuka wose tutarajya kurangura kugera ka Membe n'amaguru hari igihe nta bushobozi uba ufite ubundi rero ukagenda n'amaguru kugerayo bikagutagangaza dusaba imodoka y'abagenzi ibihumbi 15 kugira ugereyo ubwo se ntibituma uhenda ibintu ahubwo se wanayibonye ahubwo usanga no kugira ngo uriganyiriza cyane kugira ngo ujyeyo usanga ari ibibazo umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Aniseti avuga ko bagiye kubakorera ubuvugizi kuri sosiyete itwara abantu n'ibintu ngo kuko nawe aherutse kuhagenda ariko abona biragoye imodoka ni ngombwa baratugomba kubasabira imodoka byo bakeneye imodoka byo birumvikana banarahagiye ejo bundi mbanako rwose hari ikibazo cy'imodoka baraturasaba tuzavugana n'aritiko reko nabo bafasha nk'uko gitami nabo bayifashije byibuze wenda nko mu kwezi gutaha nabo twatangira izo prosesi si uyu muhanda gusa utagira imodoka rusange mu karere ka Rusizi kuko umuhanda ka Membe Pindura bweyeye mbere ya COVID-19 wabagamo imodoka rusange ariko kuri ubu ni ukwifashisha moto itajya munsi y'amafaranga 70,000 nabwo uhagurukiye hagati mu ishyamba aho bita Pindura Inangre dusoreje amakuru yacu turabashimiye mwese mu bagenzi natwe muri amakuru nshimiye na bagenzi banjye bamfashe kugira ngo bagereho jyewe na Rivette Umutesi yaregu na Rufonse twayirwa mugira ijoro ryiza